turabashimiye mwese abadukurikiye, abakurikiye radiyo ya Ruda ikorera hano mu Rwanda mu karere ka Kicukiro. Turabashimiye mwese abadukurikiye, abateze amatwi radiyo ya Ruda aya masaha. Turabashimiye mwese kuko mwahisemo neza. Ruda ni uburyohe, nagira ngo njye bakumbuze. Ruda ni ishyaka rya politiki rifite uburyohe budatera diyabete haba, nk'uko umuyobozi wa Ruda yagiye abivuga kenshi. Ni ishyaka rizanye impinduka n'impinduramatwara. Ni ishyaka rifite byinshi bigamije kandi rizagezaho uwitwa umunyarwanda, uwitwa umunyafurika, uwitwa umuntu utuye ku isi hose. Ubwo nshatse kuvuga isi yose muri rusange. Nagira ngo mbahe na mugenzi wanjye Jim ufite uri kumwe hano muri studio, nawe abasuhuze, ubundi dukomeze ikiganiro, dukomeze kuganira neza ku buryohe bwa Ruda cyangwa se ku buryohe Ruda izageza ku bantu bose. Murakoze. Abushoboje kuko mwari ari muri ino studio. Murakoze cyane. Twabanza tugasuhuza abantu bose buriya abantu bari i Kigali. Byaba akarusho kuko abantu batura mu Gatenga, Kimisagara, Nyamirambo, mu Biryogo, ahandi nk'aho hose. Turongera no gusoza kandi n'abantu batuye mu duce dutandukanye tw'umujyi wa Kigali, abantu batuye Kicukiro, Centre, Ziniya, hasi hariya za Roveni 19, hafi za Irake, abantu batuye Kacyiru hariya za Minisiteri, abantu batuye Gikondo aho ngaho Imburabuturo, Nyenyeri, hejuru Sejeje, bagirwa batuye Kabuga, bagirwa batuye mu Bigutiya. Urahaza kugace mu Bigutiya ako ntabwo isaje mwana ntabwo nagira, ariko ubwo aze kundangira neza naho nzaje kubareba. Ari nandi bita mu Gasasangutiya aho ni Kabuga n'unganira rumvise aho rwose cyakoze niho narahumvisha, ariko sinagera nacyashanje banyeho ndahazi cyane. N'ahantu h'abataramu, abantu bafite akarengane kenshi cyane, ntabwo aho banagezeyo mujya gushaka amakuru ndahazi bihagije. Tugasuza abantu bari ku Rusumo. Ku Rusumo hariya ni abantu bandi Nyakarambi ndahazi cyane. tugakomeza Kabarondo, tukamanuka dusuza abantu bari Byabega, ukazamuka za Karangazi, za Rwimiyaga, ugakomeza mu Mutara, ukagera hirya mu bita ku Muvumba, ukagenda ukajya mu bita Kaborogota. Aho se ujya hamenye? Kaborogota ntabwo ndahagera. Ni ahantu wenda kwambuka ujya mu Buganda. Tukazamuka dusuza abantu bari hano Ibyumba, hano ku mupaka. Turabasoje cyane abantu bari Ibyumba, tuzamuka dusuza abantu bari Mwenge. Ibyumba ariko bidasohoje n'abantu bari hariya mu mujyi, cyangwa se abantu bari hariya abataramuhandi cyane. Uriya se ugende ahantu heza cyane. Kare Ibyumba ndabona nzanye cyonga buriya nabo ntiwabirengagiza. kandi nawe Ibyumba hirya yaho urenze Ibyumba, urenze za Gaseke ukomeza hirya, ubageze Ibyumba kuko urenze ibyo bice uri gukomeza werekeza. Ubwo twe tugeze mu bantu bari hariya mu Ruhengeri, hariya ugana ku mupaka, aho bita ku mupaka ku Cyanika. Umuturage bahungiye ku Cyanika gamu baracana. Ubwo ukamanuka werekeza za Rubavu, ukomeje umuhanda ugenda ukajya ahantu hari Rubavu, aho ngaho perezida wa Ruda yarahageze. Abantu bari hariya kuri Grande Barriere, Petite Barriere cyane, hariya za Mbuga ngari hariya mu midugudu, ukagaruka hariya mu mujyi kuri Brasserie hirya, ukagaruka hano ku isoko hose. Abantu bari Rubavu muri utwo duce mwese turabasuhuje, mwumve ko tugasuhuza abantu bari Karongi, bari za Galileya, za Betania, hose ntabwo twabirengagiza. Tugasuhuza abantu bari ahantu bita mu Birambo, ahantu bita Ibendera, ukagaruka ahantu bita Inyange, ukazamuka bita mu Gasenyi, mu Gahunduguru, ugakomeza Icyangugu, tugenda twihutira kugira ngo tugeze ku badukurikiye. Ariko tubashuje ko nabo twakubarirwa abaturage batuye mu Burundi, muri Uganda, muri Congo, muri Kenya, Namibia, Zambia, Angola, Togo n'ahandi. Twagiye kugira ngo n'abayobozi ibihugu byose tuzajya dukomeza kugenda tubereka ko tubakunze kandi tubakurikiye, kuko murabizi mwese turi inshuti, tubanye neza pe, yaba
abari hirya mu majyepfo y'u Rwanda, mu majyaruguru y'u Rwanda, iburasirazuba bw'u Rwanda n'iburengerazuba, mwese murabizi ko tubanye neza abaruda, nta kibazo dufitanye, ahubwo turimo gufatikanyiriza hamwe muri utubazo twaba twarabaye mu mateka cyangwa twaba ducaracara twose tutuvugutira umuti twibagirane, ubundi dukomeze gusuza abaruda bari muri Amerika, abari muri Afurika ye, mu Burayi, mu Bufaransa, wabirengagiza ugasiga abari muri za Australia, ubwo zaba uri muri ari muri leta ya Michigan harimo abaruda, muri California harimo abaruda, ari muri Brazil harimo abaruda, abo wabirengagiza se? Gusa wabirengagiza kandi uzi neza ko ari Israel se wakwirengagiza abaruda bari muri Israel? Reka aho gusa nibyo rero bakubwira, nagira ngo ubwire ngo abaruda ni ishyaka. None akarusho karuda rero utazi, ibamo abantu abakene, abakire, abize, abatarize, ab'ingeri zose bayibamo. Nicyo kintu nabonye muri ruda cy'akarusho rero. Kandi ikindi nabonye cya ruda buriya, iyo urebye muri cya gitabo cy'impamvu zari 200 usanga hari ibintu ahubwo bireba abakene cyane, navuga nta muntu wanditse cya gitabo ni umuhanga cyane. Uriya mugabo ni umuhanga, ni umuhanga kandi ku rwego mpuzamahanga. Bishatse kuvuga ibyo yandika ntabwo yahanzweho, ahubwo no guvanga n'umuhanzi, ni ubumenyi yifitiye mu mashuri yize, mu byo yabonye, mu myaka amaze, ibyo byose bigaragara ni umuntu isi yakeneye muri iyi minsi. By'umwihariko kandi n'ubu gahunda yo gusuhuza hari abantu nongeye kwibuka tutasimbuka tudasuhuje, abantu bari hano mu Bwongereza mu mijyi itandukanye nka Manchester, hariya mu Liverpool, abantu bari hariya hafi leta zitandukanye turabasuhuje, abantu bari hariya i Paris turabasuhuje, abantu bari hariya Belgique turabasuhuje, mwese mudukurikiye. Kandi nagira ngo mbabwire ngo rwose ruda nk'uko mwakomeje kubitugaragariza cyangwa se nk'uko namwe iwanyu aho ngaho murimo gukomeza kwiganiraho cyangwa se kwiyamamaza muvuga n'ibyiza byayo, nagira ngo mbabwire ngo natwe turabakurikirana, turi muri studio za ruda, mwese turi kumwe. Buriya rero ngiye ruda buriya yarantangaje cyane, yewe wabonye umuyobozi wayo bwa mbere akigaragara mu itangazamakuru, bwa mbere yagaragaye yamagana ingoro y'Itegeko Nshinga, abantu babyitayeho cyane, ariko ubwa kabiri noneho amacinga yagiye muri komisiyo y'amatora, agiye gutangaza barabikurikirana cyane, twabaga twari n'abanyamakuru ba ruda, nta kintu cyagomba kuducika. Akihagera byibuze impamvu ze 200, abantu bose bari babaga bafite impamvu zabo, nako nta nazo, arafunga igitabo arahabwa mwirebere, bakubisemo wareba ati nzakora imisoro ku butaka, nk'ikintu cyo gukora imisoro buriya ubona ari ikintu cy'ingenzi cyane. Ikintu cyo gukora imisoro ku butaka ni ikintu cy'ingenzi cyane, kuko ibintu byose dukora tugomba kugira iremezo Imana yaduhaye. Iryo remezo rero iyo umuntu yabibuze niho usanga ubuzima bwabuze, kuko udafite aho utaha ntiwagira n'ubuzima ntibwagenda neza, kuko n'ibyo wakora byose ntacyo wagira. Udafite akantu uvuga ngo ni iremezo, wenda nagize umugisha, wenda ngira gakondo runaka n'igishaka bari metero zingahe, ariko basi n'ubutaka bwanjye mu gihe Imana ikibunije nyiri ku isi, ibyo nibyo bifasha ikiremwa muntu. Mbese navuga ko ariyo fondasiyo Imana yahaye umuntu kugira ngo abeho, ibindi byose azabishaka inyuma, ariko afite ikintu cy'ibaro, afite abataha. Ariko nibyo kubera yuko usanga muri bimwe bituma ubuzima bugora abantu naho cyane, kuko ufite ahantu utaha ibindi biroroha cyane. Ukagaruka ukareba, hari ikintu akunze kugenda agarukaho cyo kuzamura imishahara y'abarimu. Ese kuko hano ni ikintu wabona kuko cyaba gikenewe kurenza ibindi byose ku buryo abarimu bakongererwa imishahara? Urakoze cyane. Iki kintu yakirebye nk'umuntu ufite inararibonye, kandi ibigaragara ko nk'uko abivuga ufite imyaka 250 apana iriya igaragarira ku ruhu, iyo ko afite imyaka 48. Ariko kuko icyo kintu si nko guha agaciro umuntu wamuhaye ubumenyi buriya. Ibyo birumvikana, ariko by'umwihariko nanone buriya nagira ngo mubwire ngo igiti uwagihaye ifumbire niwe utuma kiba igiti. Umukiremwa muntu cyangwa umuntu uwo ari we wese, ubuzima nagira ngo mubwire ko uwo azaba we cyangwa icyo azaba cyo agihabwa na wa mwarimu umwigisha gusoma no kwandika no kubara n'ibindi,
umwigisha gufata ikaramu, umugira uwo azaba we. Umwarimu ni nka moteri, niwe moteri y'ubuzima bw'umuntu, y'ubumenyi, isoko y'ubumenyi. Urakoze cyane. Umwarimu niwe rufatiro urutuma umuntu aba uwo azaba we. Icyo azaba cyo nashaka azaba umucuzi cyangwa umusuderi, ariko afite uwamwigishije kubara ibyo bintu. Uwo muntu akwiye kuba umuntu witabwaho cyangwa se uhabwa agaciro. Agaciro ntikabe mu magambo gusa, bikagaragara no mu mpinduka z'ubuzima bwe, akabasha kubona ubuzima bwiza, agahabwa amafaranga akwiye kumubeshaho. Buriya ndibuka mwarimu wanyigishije yitwa Rozariya. Bitangira mu wa mbere, yafataga icati akanyandikisha, ariko narebye amasaziro ye, yaje kugira ikibazo cy'uburwayi, ishaje n'umukene, abayeho mu buzima bugayitse. Kandi umuntu watanze ubumenyi abanyuze imbere ye benshi, bamwe ni abakozi mu biro bikomeye, nta bakozi ba za minisiteri, ariko we arakeneye kuko yaje kugira uburwayi, ageze mu zabukuru, ariko ubu hariho nabi cyane. Urumva ni ikintu kibabaje kuba akazi yakoze nta kintu cyo cyo kumufasha umunsi, kandi ari umuntu abantu benshi yarabonye baranyuze mu maboko ye. Urumva rero Ruta yatekereje gufasha abo bantu kuzamura umushahara wabo. Reka dusuze abarimu bose bakwigishije, bose turabashuhuje, bose aho bari bose. Abarimu mwese turabasuhuje, ibyo ngibyo byose turabashimira, kandi ko mwatureze neza mukatugera aho turiho uyu munsi. Turabashuhuje rwose, mwese mugire ibihe byiza, tubifuriza umwaka mushya muhire wa 2019. Ikindi nabonye muri cya gitabo, abana Ruta izazanira umushahara ku muganga. Nawe urebye umuganga buriya yuko ukagira amaboko ya muganga, ushobora no kutakwitabira. Ni ikintu yatekerejeho cyane. Sinzi niba nawe ari kubibona, ariko umwarimu rwose, umwarimu, umuganga n'umwarimu ni abantu b'ingenzi mu buzima bw'abantu. Urakoze cyane k'icyo kintu. Umuganga ni wa muntu witabaza kandi ari ngombwa ko agutabara. Umusaba ubutabazi buri ngombwa ko abuha, akabikorana umutima ukunze, urimo urukundo n'ishyaka. Ibyo byose rero umunyarwanda yaciye umugani aravuga ngo ikirima ni ikiri mu nda. None se wagira ngo ni gute yaba afite ikibazo cy'uko umwana we bamwirukanye ku ishuri, yaba afite ikibazo cy'uko wenda yabuze ubukode bw'inzu, yaba afite ikibazo cy'uko ari butahe akabura rasiyo mu rugo, urumva umurwayi azaza asabwa kumukorera ubutabazi akabukora? Icyo kintu uyu musaza yarebye kora, aravuga ati uyu muntu arakwiriye kugira ngo yitabweho, nawe basi yishimira akazi akora, abone gukora umuntu w'ingirakamaro, akenewe, kandi ari umuntu ushinzwe gusama amagara y'abantu. Buriya muri Ruta hari akarusho nabonemo ku kijyanye n'abakozi cyane, nk'abaganga n'abarimu n'abandi bakozi batandukanye. Bo Ruta yateguye umushinga munini y'uko bo abenshi baza baba hafi y'akazi kabo, kugira ngo babone be kujya gukodesha inzu. Zigomba kuba ari iz'umuntu, bakayemerwa n'abakozi bahembwa na leta, abakozi bo mu rugo babo baza bishyurwa na leta. Urumva icyo ni ikintu cy'akarusho. Buriya umuganga ni umuntu mbega wakwenda bavuga ngo nk'Imana, kuko ujyana umuntu yanegekaye byarangiye, ahagarariye Imana mu kandi ati hangane, umubyeyi yenda kubyara, agiye kubyara, nta kindi kintu kumugeza kwa muganga kandi karitegura. Muri make buriya umuganga ni umukozi w'Imana. Numva ni abantu bo kubahwa cyane. Turabashuhuje. Tugaruke ku bandi bantu b'ingenzi cyane, abasirikare. Buriya abasirikare nta bantu utabona ukuntu uvuga. Ni umuntu usiga umuryango, agasiga ababyeyi, agasiga, none hakaba umuntu wemera kurinda abantu atazi, akarinda igihugu cyose umutekano w'igihugu. Urumva ni abantu sinabona ukuntu tubagereranya. Nta bantu ijoro, imvura, izuba abarihagazeho. Abo bantu bumva atarawushimira kuba Ruta itekereza iki kintu cyo kuvuga ngo reka abo bantu nabo bazamurirwe imishahara yabo. By'ukuri ikintu cy'umusirikare cyo
ni ikindi kintu cy'akataraboneka. Ntabwo nabaye umusirikare ariko nkunda gukurikirana ubuzima bwabo, nkareba ubuzima barimo, nkumva nshatse kumugira ubumenyi cyane. Umusirikare ni wa mukozi udakora kuko ashaka umushahara, ahubwo ukora kugira ngo nawe ubwe ubuzima bwe bavuga ngo bibaye ngombwa ntabutanga. Bitandukanye na wa wundi uvuga ngo narize ngomba gutanga ibyo nize bakampa amafaranga. Oya, we biratandukanye kuko we abavuga ngo njyewe ubwanjye ni igitambo mu kazi nkora, nariyeguye wese abandi bakabaho. Usanga ari wa muntu ukora akazi gatandukanye n'akabandi, kuko mu gihe abandi baryamye babona waba ari mu kazi, kandi ni ikiremwa muntu n'abandi, nawe ayo masaha abaye yaryamye yagubwa neza. Ese urumva uwo muntu watekerejwe akumva ko akwiye guhabwa amafaranga amukwiriye, cyangwa se gukemurirwa inshingano ze zimureba z'ubuzima kugira ngo nawe abeho neza, abashe guhabwa agaciro nk'akazi akora karemereye kuruta iyindi mirimo? Urumva umuntu adakwiye guhabwa agaciro? Ni abantu b'agaciro cyane, kuko nuvuga ngo ubundi umusirikare agomba kwitangira, adashoboye kwirwanaho. Ahari ari muri uwo mwanya, mpamvu niba igihugu gitewe, abagore n'abagabo ntibazi ko barwana n'umwanzi, ariko umusirikare we kuko abishoboye ahangane arengere imitungo yabo, arengere n'ikiremwamuntu. Rero abantu bo kwitabwaho cyane. Tugarutse rero, hari ikindi kibazo ubona kunze kubaho cyatunatumye ruda ibintu byito cyane. Umusirikare agenda akaba mu gisirikare, igihe kikagera akacikamo ukuboko agataha, ugasanga ubuzima bwe rimwe na rimwe bugiye habi. Icyo kintu sinzi barakibonye. Icyo kintu ni ikibazo kitoroshye mu cyabayeho kandi kigaragara ku butaka bw'u Rwanda ko ntabwo kirakemuka, ariko dufite umuti wacyo cyangwa ibisubizo byacyo abaruta. Kuko icyo kibazo uhereye kuri leta zagiye zibanza, nta muntu wigeze agikoraho ubushakashatsi ngo abone ko uwo muntu ari umuntu w'umumaro. Ibyo ari byo byose igihugu bamwitirira ko yitangiye, cyangwa bigaragara ko yitangiye, cyangwa ubwe yitangiye. Sinzi nimba icyo yitangiye ari ikintu kidafite umumaro by'uko atabihemberwa cyangwa atabishimirwa. Sinzi nimba atarakwiye guhabwa agaciro, ariko urimo urasanga hari ubu usanga akavuga ngo ndarwanira igihugu, benshi bagendana ubumuga, numvise rero atarimo bakorana kuvuga ngo ni abana n'ubumuga. Nimba ari ryo shema, nimba ari ryo sexy, nimba ari ryo cyubahiro, nta kintu ibyo bimaze, ahubwo ugasanga ubuzima bwe bubaye habi. Ni gute ukwiye kubona umuntu agendera mu kagare, wenda umwe yamugaye agiye gutera rukare, undi yamugaye ari ku rugamba arwanira igihugu, abo bantu ugasanga babaye mu buzima bwe? Icyo kintu ni ikibazo. Jewe mu gitekerezeho, umuntu umwe wenda yamugaye akoze impanuka, undi yamugaye arimo kurwanirira abantu, arokora abantu, ariko ugasanga uyu munsi wabaye mu buzima bubi. Niyo mpamvu twashimye no munawe ni umuhanga cyane, kuko ingingo irimo narayisomye yo kurengera abo bantu, kwitabwaho by'umwihariko kugira ngo abo bantu bashobore kugira ubuzima bwiza. Kuko kuba yarakoze igisirikare yarwana igihugu, kandi igihugu ni igikero, agomba kugira ingengo y'imari umuntu imugenerwa, akabona byinshi bigomba gufasha ubuzima bwe, agatuzwa neza, agahabwa iby'ibanze by'ingenzi byose bituma umuntu agira ubuzima bwiza, akazagira amasaziro meza, akavuga ati koko iki ni igihugu cyanjye, akagikundisha n'abamukomokaho, ndetse n'umubonye wese akavuga ngo umuntu yarwaye yabaye intwari y'igihugu, ntabone ko ari igihugu. Rero turi hafi yo kugera ku musozo w'ikiganiro cyacu. Abantu bagiye bakurikira ikiganiro cyacu, banyuza amaso mu gitekerezo, niba tubona mesaje ari nyinshi ukazisoma. Urakoze cyane Jimmy. Ubutumwa ni bwinshi hano, ndabona bumaze kuba 3,000. Amasaha yatugendanye, ariko turagerageza gusoma barihangana, tuzakomeza no gutanga ikiganiro. Wa mbere wanditse ati nitwa Mukandayisenga Merere hano i Nyaruguru. Ati ndashimira cyane Ruda, kuko uretse no kuba ari ishyaka ahubwo birenze ishyaka, kuko turumva
ari umuryango uharanira inyungu z'umuntu uwo ari wese batitaye ku nyungu zabo. Nimba se barengera abaganga, bakarengera abasirikare, bakarengera abarimu, urumva ibyo bintu urumva ibyo bintu atari byo gushimirwa. Ati ndabashimiye cyane, ahubwo mukomerezaho, turabiteguye no muri iyi minsi muje kurahira twese tugaserebura. Uyu nawe ati nitwa Gasana, ndi hano mu majyaruguru y'u Rwanda, hano hafi mu karere ka Gakenke. Ati by'ukuri ibibazo mwaganiraho muri iyi minsi njyewe byantangaje cyane, kuko ni ikibazo umuntu wese ahorana mu mutima we, ariko twari twarabuze ese ibi bintu koko hazaho umuntu ukora ubushakashatsi akabibona. Imana ishimwe yazanye Ruda, ikazana abahanga bazi kureba bazabasha gukosora ibintu bikajya ku murongo, twese tukaba uburyohe nk'uko numvise mubivuga cyangwa mubitindaho mutangira. Ndabashimiye cyane. Uyu nawe ati nitwa Ngwije, ndi hano muri Tanzania. Ati by'ukuri njye mperuka mu Rwanda mu myaka nk'itanu ishize, ariko ntabwo numvaga ko hazaboneka abantu bazi kureba kure, abantu babasha gutekereza igihugu, abantu babasha gukora ubushakashatsi bakumva ko ibintu byakosoka ku buryo umuntu uwo ari we wese yishimira akazi akora mu gihe bigaragara ko ari akazi kagoye. Ndabashimiye cyane, Ruda mukomerezaho, ahubwo mugire vuba, twiteguye twese kwambuka tukaza kwifatanya intsinzi yanyu mu kurahira. Sekoroni twasoza twasoreza iki kiganiro cyacu rero. Ku bari badukurikiye, wandikira kuri interinete wanditse eshatu Ruda TK, wababwira nimero za telefone batubarizaho. Abandi bahamagara kuri nimero ya telefone igendanwa. Ku bari hanze y'u Rwanda barandika agasaraba 550 788 42 8 6 Ruda. Demokarasi muri demokarasi niyo demokarasi.